Petero ko isake itarabika aramwihakanye gatatu. Byarabaye, isake yarabitse. Iyo sake yari ukwande? Isake yariyo. Cyako nariye, shyira akabondo kawe ku rutugu, gira vuba, akabondo ku rutugu. Guma, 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 guma. Ikibazo cya kabiri: yize ubumenyi bw'isi, niko bambwiye. Uwashushanyije ikarita y'isi yarahagaze? Sanzure. Akabando ku rutugu. Ngo yize ibinyabuzima. Ngarutse kujya kwa muganga, muganga aryamye ku gitanda ngo asuzume, ngo arebe akomeze uko mpagaze. Arangije arambwira ngo asanze mpagaze neza. Yashingiye kuki avuga ko mpagaze neza kandi nari njyana? Ishingiye ku buzima bwawe. Ubuzima bwanjye se arabuzi? Imana inkoni yawe hejuru. Dufite intara enye n'umujyi wa Kigali, tukagira uturere 30. Mu ntara y'Amajyepfo hari akarere kitwa Nyaruguru. Ako karere ka Nyaruguru gakora iki mu ntara y'Amajyepfo? Rwose kereva arayikora mu mutwe kereva. Uwo munsi nagiye kwa muganga, muganga yampaye ibinini, ambwira ko ari iby'umutwe. Arangije ampa amazi ngo mbinyweshe, bijya mu nda. Ibyo binini ko ari iby'umutwe, byajya kumara iki mu nda? Mbere yuko bigera mu mubiri bibanza kugera mu Subiramo numva. Mbere yuko bigera mu mubiri bibanza kugera mu nda. Kandi byari iby'umutwe. 2 ku 10. Igikurikiye, ubunyobwa urabuzi? Baraburya, barabunywa. Kuki baburya kandi ari ubunyobwa? Buriya ngo batashye ubukwe bw'i Kana, Yesu na nyina Mariya ngo bari babutashye. Ubwo bukwe bwari bwa mwiza. Rero abasore bahagaze imbere yanjye, nubwo bose kandi biteye utubando bashyize ku rutugu, ariko bafite ikibazo, barahangayitse kuko mugenzi wabo bakari bateye intambwe idasubira inyuma. Mureke tubasengere. Data mwiza, aba basore bari imbere yanjye barakuze, bakuze nk'amasega, bakuze nk'ubutaka. Data mwiza, bateye ipfunwe nuko mugenzi wabo bakari bateye intambwe idasubira inyuma. Bafite ikimwaro ko bahagaze aha ngaha bubitse imitwe. Data mwiza, ni abasore bisiga bakisanga. Iyo bagiye nababwira ngo urugendo rwiza, niyo batashye babwira ngo karibu. Data mwiza, batungwa n'ibonetse byose: ni ibishyimbo, ni capati, ni amandazi, ni icyayi. Ariko data, bafite kugambira mu mitima yabo. Ubafashe ubazi, batunganyirize mu kindi gihe nk'iki ngiki, nabo bazaterera ngo udasubira inyuma nk'iya kereva. Uvuga amena basha. Muhindukire murebe usorosha. Aba basore iki gitaramo, maze wongere uhaguruke, ubatunge inkoni, buri wese umwerekeza aho ushaka kandi wumve ko yemewe kujya. Karega ubundi akiyagabanye ahita agabanya ubutware intore ya matware muri uyu muryango. Ni umukwe wakoherera, uwo mukwe utari inkoni azi gutanga n'ibyiciro ku bazanye nawe. Ati batatu hano, batatu hariya, kandi musigemo distance, kuko maze kubasengera abaraza kumucaza. Niba ubinjije ikaze yanyu, nta minerval nzabasaba, ariko muzanumire nzabamare. Kariya mwana bakumbera amashyi. Arakoze umusangiza w'amagambo, umuryango wa Habiyambere Yosefu, nk'uko bari babisabye niba nisabira.